Ndavuze ngo musoke mbe mugura cyo. Ariko se watuma bari yo. Musoke mwagiye uranditse ngo data muja. Ibivuga ngo kuri siba cyane. Mana we. Soka mugende. Harere mwari muzi ko mwaboshe n'urugo muzika rurwaye. Pastorese cyakwa. Ndavuze musoke mugende. Data muja. Muragenda nago mugende. Ntago mugenda. Hano arutwe twarahamye. Nimutagenda ku neza. Ndazana ikibando bahuragwe. Koko imbabazi zije ora no kwira imbabazi ngo muragirara ngo iki none arakwihurutse nawe se bahena niwe wambere shaka kunurega igipangu ugenda niwe bashaka kugenda zuko koko waginga isigara mu kazi ndavuze kwitwaza uyu nguyu nese muragenda oya agende kamuhaze nawe umukurikira ngo barase mwabarire agasuzugoro kaura kawe akose kuko ngiye bambwira ngo nze nkuryameho nkabya undyamaho ngiye ndyamaho wangicucu akakuryama nta nukandyamo genda ujya kuryama kuri bahina mwirwa narama cyane ko iyo nda yamubera nk'umusego sasa wowe nureba nabi uravana ukubiswa koko urakubitwa da koko nibyanya byo turagiye uracyagira rwego mbo gushaka kunyuriraho turagiye ndavuze musoke igipangu ugenda bisubire muri mwe ndatumva ko ari bya rimwe kabiri gatatu ugende muve mu gipangu hano reka dayike bahe urashaka kuvana nkukubise rwose databuja mukora bikubwiye urukundo gukunda ni nguruko nkundi nkimwe ayo na amaco yinda sa amaco pe na amaco yinda yo gayo kandi akubwiza ukuri ntaho mfite naje urakureba siwe naje ngaho uje kuntu wasanga ari ukamba kamba uri kunsaba akazi k'ubuzama ndabyibuka rwose hanyuma umuntu warusigaje ufite umuntu warusigara nyungana ite kandi ariko ndi gukora ukora akazi k'umuntu hano oya nako buzamuda bro iyo umuntu yaguhushije ubutani mu mutwe ukongera ukamuha amahirwe hano niba wumva ugifitemo n'ako kantu k'imikino ngo y'urukundo ngo izo feelings ntazo aho zituruka uzashya none ucumbe tukubone cravate wayambaye mu maguru uzukuntu none yarasigaye yambaye bro ntabwo yatinyaga gusohoka yambaye kakantu kagufi cyane handi ku buryo nk'agasakoshi kaguye hasi kiriya cyana cyo kirimo gukina cyo kizi game kirimo urumva wowe rero uraho ngaho uri inzara gasiga ngo basi uriya muntu byibuze abasha kugira umurimo yakora mu rugo koza ibyo byamira imisanzwe yo mu rugo ibyo se biramurebye ibyo ajya byikoza wenda kubwiye ngo niba uzi umuntu bavuga ngo ni umukino aragukina akagukina nk'uko umuntu akina jongle ba kandi nta nubwo ari we wenyine buriya bafite n'abandi bantu benshi man uko wari warasajijwe n'urukundo n'iki ariko trust me ntuzige njye ndakubwiye ngo nunatanga ayo mahirwe uzankure mu mashuri mu nshuti zawe bro ntago nasubirayo jete promets ndabazi ntabwo nasubirayo gutyo urabizi ejo nkajya kumva ngo urabona ngo urabizi ko nayo nsanzwe nitereye sibyo pe twagiranye ibihe byiza by'urukundo n'iki ariko ntabwo higeze hazamo za sexual n'iki urumva rero rero nta kintu cya danje mbona nyine n'ubundi kikinkura kuri feelings nari mufitiye urukundo nimufitiye byose byaragiye pe ushobora kuba byaragiye ariko mwahura gutya amaso ku maso ahubwo ugatangira kuvuga ngo iyo nza gukora ikosa nkamwereka mama ubu ngubu nari kuba nari kwicuza birenze ubu ngubu komeza kuko iyo mara kumwereka mama nta cyari kuba gisigaye twarwita dutangira gupanga imishinga nyine y'abantu nose ngewe nkwibwirire akantu warebye ukuntu bikora ahubwo nawe ukamukina ntabwo ari ibintu byanjye wabikora man ase gute umuntu wakubabaje gutyo wemera akagucika utanamweretse na true face yawe man umwereke yuko hari n'ikindi kintu washobora ubwo se nkora iki man wamureka akajyamo neza gake noneho ukazarangira ibyo yagukoze nawe bimukoze bari wapuraga ari jye urabizi iyo nza kubabona ndi nkawe sava namuplayinga tu nyiki banjye baranze urumva je no kamvuge man bo muri ibyo bintu yala nunzi okay man kwanza icyo kiganiro kikireke ndi padiri mu babikira niyo ndi kugenda hano
ndabizi ariko ndabizi bari iki kiganiro tukireka ahubwo dupanga urashaka kubaka konje buriya uzamurabukora cyane hanyuma wowe ndavuze ngo we n'umugabo wawe bahena mugeni mwumvire mu rugo mugeni umugabo ngira ni wowe genda umugabo wawe ni umugabo we genda umugabo ntabwo wari kumbwira ngo tujye mu cyumba ngo mugire mu cyumba ngiye nawe umbwira ngo ndi mwiza ari mwiza se wagikorana ndi mwiza uri mwiza wahe ntabwo wabonye umugore ngiye kurongora kunameze ariko databuja icyo uri kutuziza cyumva ni igiki uriya mugore wa wundi ujya uza hano uriya nyine ushaka umushaka rwihishwa se yegora birabareba ahubwo urajya kutwirukana kugira ngo umuntu uko mubana ase ko ari uburenganzira bwawe gushaka kutwirukana koko n'undi ko niyaza ngiye none tuba ntaziranye muvugira basuduha uburenganzira tumuvugisha aranatuzi ukumara iki bakurose eriguye n'umugabo ariko nawe uracyavuga wagicucu wa Karine oya mbese ntamanze mvuge nakubwiye ngo nurebe nawe urafana ukubiswa kuko nibishaka aratuduha akazi we ninde ubaha akazi uriya mugore hano ni iwanjye kari nta burenganzira cyafite sinabwe ko namwiruka ajya agiye ndavuze rero mukurikira ase ko watugiriye mu mubyeyi nta byimwe nabaye serenye nibaga ko muzantanga se kugeza nawe ko nzabirukana umura nta muntu uri buze gushaka uriya mugore wawe agorama ibirenge umugore wanjye waramushake yo sinakaza kuri abantu kababwira amagambo atanagashinga ndavuze soka vana mu gipangu wawe mamagarende uriya mugore aze mubane guhera ubu nona nawe uzamubwira nabi basi ngenda nzayandana n'uzana bahera hanze muzajya murana n'undi muntu hanze nyine hasi iyo abantu babirukanye ni babiri bahita baba inshuti urumva noneho tutatumera guri igitangaza ye ndavuze mwumvire mu rugo mugenda sasa igisigaye kuzana ikibano mbirukankana gira ikigongo ntacyo we none nakubwiye bahena niwe wanga cyane kundusha kandi mwese muri amasutwa mwese muri ibigoryi nawe kunesha umutwe mwumvire mu gipangu mugenda ujya mu nzu ujya guteka iwanyu mugiye gusubira ku bijumba n'ibishyimbo shaka none siti aramaje kurengwa amarinyo yarazumba cyangwa cyarara waje utari kubu butari umeze nk'imbere ubwanwa nabumereye hano data ndavuze ariko undi kubura nawe bari ndi kubura namwe wenda ndavuze mucana umucana igitangaza ye ndavuze genda kwanza wowe ugira genda mutwe ibyo so birambe natwe naho naho ngiye pe erega nanisoni murigaragambije cyane kubera irandaya gusa inuka ibibazo niwe mushaka kutwirukana se ndabirukanye none ngewe inuka ibibazo nyine jasabira kure wose unuka ibi aragusuzuguye pe aguhindura umwanda erega kubera indaya ufungure portail musohoke mugende naho tujya pe niba utwirukanye ngwino idufungurire kuko ntitukiri abakozi bawe njya mafunguro wowe uriba tukirukana abantu nani tukibahaye iduke kisera kumaye ntabwo wemera ukwezi nako kwari kwagapfuye ibyo birakureba mutegeze cyane zabahemba nenda rusaza bahemba ariko ubundi ushaka kwinjiza umugore mu rugo rw'abandi ibyo ntabwo bikureba ya marine y'umugore igiye kuzana muri arugo ibyo birakureba si ibyo birakureba warebye ibyabo urifata urukana Karine umubyeyi muzima bakorera kandi wari uhari urifata wirukana umugore muzima uzaniha abara mu rugo ntabwo bari mumvire mu rugo mugende mugende n'abarambiwe mwese ntabwo izi kuri bo nubwo Karine ajyaga gukubita kuri iyo nda yawe gukubita no akanagukubita na za mori rukumana yaguhora gukuri pe wagenda nagopfa musaka mbere gipangu mugende rero ngubu umugore mwiza nk'uri ibyo birabareba ibyo ni ibyanya ntabwo bibareba umugore mwiza nk'uri uramusimbusha ukaba uri kutwirukana kubera kari akagore gatoya kabikuriya karamaze karabareba se nawe uri gukabya akagore gato karuta se ariko byibuza ntabwo ukangana na Karine ariko ubundi umuntu wabatunga mu nzu webwe ubundi kubana namwe mwe kubana n'Karine databuje unyukanye nakubahaga kwanza ndacyabona nawe none se ubu bakora kugangura soka genda wojante mukiri bosi sinzanabi mukiri bosi ikindi kandi urongera kubaza no kamambiri narenze imbagozi iwawe je nawe turababiri okay ngaho tumuka genda je ntabwo ndi mu bantu utama amafaranga none se ndategereje ujanda fa ahubwo koko watubabari kandi akoze murakunda kuvuga n'ibishukushuku ubwo mugira niko uzatuma utabaho ndamaze nzapfa urirukana umugore muzima ukaza nihabara igihomora iya ndaya se ubundi uzanye izakumarira iki niba na Karine ajya gukubita muri urwo ruhara rwawe ndimo ndakoresha ukuguru siporo ngo numve ko ibinya byawe birimo byashira ariko ubundi rero ngende ndumva ntanagusiga wenyine Clara wagiye nyine ukamureba nkasigarana na Shera kugira tumusige wenyine nijyane se
hari ikibazo se sheri urumva ari ikibazo kirimo ariko rero sheri bikamubwiza ukuri pe mu rwego rwo kugira ngo Latifa atazanavumbura ibintu byose turimo birasaba kugenda ukamwigiraho inshuti wowe ubwawe akakubona nawe ugiye kumwohereza Karara n'ubundi ntawe yaba avuye nawe yaba agiye ko njyewe numvaga ntacyo bitwaye kuba Karara yagenda akaduhagararira sheri buriya kugira ngo ubabaze umuntu uramwiyegereza kandi ntanagukeke kandi ugerageze uhishe amarangamutima yawe utahagera uko tutanya kuvuga ngo Latifa wakicanye we Latifa wagikiwe ngo koma musosi warambonye ni ukuri ko umwana ugeze kwa muganga ngo uti koma musosi ntabwo Latifa yagaruka kandi mu bintu dushaka turashaka ko Latifa agaruka ngende mvuga ati yo Imana izagukiza turimo turagusengera ubwo burya bwose kwa muganga ntugire ikibazo turaza gutaha tuzakwitaho mu rugo twarakubabariye Latifa nawe nubwo ari umugome bwa nawe agira icyizere vuba cyane kubera ko reka nkubwire sheri nituramuka tumweretse ko twebwe nawe dufitanye ikibazo Latifa azaducika tumubure ntabwo yagaruka ntacyo hari icyo twagenda nta kibazo twagenda nta kibazo hari ikintu uraza se kumva wakenera umuntu asiga gitunganye ibindi ndaza kugerageza nsigare mbyikorera wowe turaguha amakuru ahubwo ureba nk'ubungubu iyo uza kuba ufite nari nibagiye telefone iyo uza kuba nk'ubungubu ufite perimi nguhaye imodoka ukagenda witwaye aho ziciri wazize gutwara imodoka we uzatangire ajya wigisha uzabigiremo uruhare reka nzane telefone yanjye naho ubundi turabijyamo ntugire ikibazo ndakwigenza sibyo ntuze gutuma umwari hari ikosa akora kubera ko Latifa aramutse amenye yuko ibintu bibazanye harimo no kumwigiraho uburyarya n'iki byose ni ukuri ko Imana Latifa tuzahita tumubura pe ntacyo bikunze mbese biba ubwenge cyane kandi ndabicunga nari turaza no kuvugana take care iki se yabijibije yagiye ngiyemo mu gisinzi byamubayeho nta nubwo nkimenya amakuru bwe ese ntunamukumbura namukumbura nakora iki ko yigendeye ku bushake bwe ariko se nyine impamvu naguhamagaye urabizi amatiku yanjye namwe yararangiye ibibazo twagiranaga byararangiye ibintu dusigaye tubana neza nta kibazo canje nawe ariko hari ikintu wampishe kihese kandi byereka nkubwiza ukuri sibyo nshaka ko umbwira ikintu washakaga kumbwira sibyo ukambwira ngo ntacyo wambwira reka nkubwire icyo ushaka cyose ndakiguha ariko ukimbwira yewe ahubwo se ugira ngo narabyibagiwe rwose nta kintu na kimwe nzi n'ubwonko bwanje ntabwo biri gutekereza neza nta nubwo bwibukaga ni ukuvuga ngo ibyari hano byagiye gutya mu gikari ku buryo utibuka ikintu wahoraga ushaka kumbwira ikintu wampagarikiye mu nzira ikintu nagusanze warambwira ngo ntacyo uzambwira icyo kintu ni iki yewe kubera imbabazi z'Imana rero no kubw'urugo rwanyu nje nahisemo kwicecekera nta kintu na kimwe nibukaga rwose kubw'urugo rwacu none nje ndi muntu ki wo gutandukanya abashakanye ndi muntu ki wo gutandukanya icyo Imana yafatanije
ni ukuvuga ngo ikintu washakaga kumbwira cyantandukanya n'umugabo wanjye. Oya ibyo nabyo ntaho mbivuze. None se washakaga se kumbwira yuko Rudoviko yari byaranye na Munyana? Washakaga kumbwira ko Rudoviko yabyaranye na Munyana? Jewe Fefe reka ibyo ntaho mbizi, ntabyo nzi rwose, nta nubwo nigeze mbyumva. Ibyo ko barabyaranye yego wenda barabyaranye, ariko nanone ni wowe biturutseho, nje ntaho byanturuka. Urabizi rwose, urabizi mama mwari, ibyo ntabwo nje nabivuga, ntabwo natandukanye bibaniye neza bashatse. Ubwo no kuvuga ngo nibyo yashakaga kumbwira? Oya, njye se wigeze wumva bivuze? Si wowe ubyivugiye mama mwasi, wowe ubyivugiye ngo Rudoviko yabyaranye na Munyana, nubwo agasozi kose kabizi, ariko urumva ntabwo byaturuka mu kanwa kanje ngo nje kuvuga ngo umuntu yabyaranye n'undi. Rudoviko yabyaranye na Munyana twese turabizi, ariko nje ntabwo nabivuga. Ko iki se utashakaga kubimbwira? Si wowe ubyivugiye, si wowe ubimbwiye. Urakoze ahubwo kumpa amakuru meza. Urakoze kumpa amakuru. Se ntabyaruzi kandi uri kumbwira ko umusozi wose ubizi? Urumva umusozi rwose urabizi, ariko ni byiza ko ba nyir'urugo babimenya. Urakoze kumbwira ayo makuru mashasha. Ni mashyashya ariko umusozi wose urabizi. Ibindi se ni ibi? Ibindi ntabyo ariko rwose buriya. Ibindi ni iby'uko yabyaranye na Munyana kandi Munyana arwaye sida. Nakaga koko kajemo nakaga koko. Urakoze kumbwira nago makuru, n'abantu ze n'abatewe Neste hariya hirya nabo barabizi kuri umukobwa afite akantu agendanaga. Ubwo nyine niba umugabo wawe yarashunnyeho urabyumva nawe yamushunishijeho, nuko ibintu bihita bihinduka. Nyine agwa mu rwagakoco, ubu wasanga nawe waramaze gukocoka. Nubwo nawe nakubonye kwa Gashamura usohotse muri ka kazu ke, ariko ubwo nta kundi nyine ni ukuzabasengera tukabaherekeza. Halo. Biteze. Uragana ese? Imana ishimwe. Umwari na Clara bavuye mu rugo barazamutse. Baraca muri kakayira bahita bagera kuri wa muhanda wa kaburimbo. Ndagira ngo wenda muhahurire bamfatira ubajyane kwa muganga. Wahora n'iki kabisa. Niyangirwa ngo ni mushiki wanjye ngo yarwaye umutima, ubwo ngo ari kwa muganga rero. Buriya wa muntu we, ntabwo inabi yiturwa indi nabi, ahubwo inabi yiturwa ineza, kugira ngo ineza y'umuntu abe ariyo yigisha abantu bose bagira umutima mubi guhinduka. Oya, amafaranga yose ntubizi ko ngomba kuyaguha rwose. Ubu ngubu ndacyarwaye, ntabwo meze neza, sinzi ngo gukaza bimeze bite, mbese ndi umuntu uri aho ngaho ujagaraye rwose utari ku murongo. Ariko mu minsi iri imbere rwose ndaba nasubiye ku murongo nta kibazo. Wanze hagwera rimwe, urumva amafaranga 200 byo nakwambura kwere? Oya we bantwarire nta kibazo, uyongere kuri ayo ngayo nta kibazo rwose. Nukuri ko Imana waramfashije pe, waramfashije kandi Imana izaguha umugisha kugira neza ntako bisa. Sawa, nta kibazo bareba, urakoze. Hariya kwa Gashamura gutyo uri gusosohokamo cagiye twavuganaga. Fefe wajya ugabanya amagambo ugira no mu bishimbo. Wambonye kwa Gashamura cyangwa wambonye ku muryango wa Gashamura? Nakubonye kwa Gashamura. None se kwa Gashamura no ku muryango bivuga ngo iyo umuntu ari ku muryango abasosotsemo, kandi none niba usosotse mu nzu ubuvuye no mu buriri, kandi iyo abantu bari mu buriri no kugira baragiraga.
ariko mana we kandi ngo nagashamura yaranduye igashamura nawe buriya rwose imunukagaho no kuvuga ngo ubwo ngubwo nyine nta kundi tuzababera abaturanyi beza wenda ntihagira umwana wanyu usigara no kuzagira tukazaja tumwitaho tukamushigishira agakoma ariko nta kundi mbese mwana nadukinguye mu mitima yanyu oya ariko byo umwana wa munyana nubwo ntabizi neza ntanabivugagaho ntashaka no kubivuga ntashaka no kubimenya ariko ni wa Rudoviko none se wowe iyo ureba ukitegereza ubona uriya mwana asa na Rudoviko uriya mwana wa munyana uriya Lucas yewe ntago mbizi urumva nkuko nabivuze muri Bibiliya haranditse ngo Imana yafatanije ntihakagira ugitanya kandi ugitanije abafashije Satani gusenya ubwo rero iyo nitegereje uriya mwana ntaho mbibonaga ko burya guca mu gahanga ubona ko ari Rudoviko gusa wareba guca imisaya ukabona ni Rudoviko gusa kahindukira guca ukabona gutya kano kaboko ni Rudoviko iminwa ni Rudoviko amaso ariko ibyo byose ntaho nabikubwira nkande se ko nawe ufite amaso wagiye urabyirebera nje ntabwo mbonaga neza ntaho mbaga ndi kureba ubu noneho ndabyumva inkuru yakwiriye imisozi hose ngo wabonye mama mwari ngo asohoka kwa gashamura ubu nta muntu utabizi nase sinakubonye ntaho wari uri kugenda amanuga ari kugenda mamba ataguca sinabonye n'ibirenge byari bitandamye namenye wari wakoze iki muri iriya nzu wowe si wabikoze ibirenge biratandama ko ndakana k'Imana sigira ngo ndakubaganaga kenge buki Hi. Kwamba ishati idateza kugira ngo se ibintu ndimo ndatekereza nta nubwo byari gutuma nibuka ko ntabwo ibintu ndateye buriya rero ubutekereza bw'iki se bituma wumva ishati idateye ipasi buriya kari yaramemukiye Mona Lisa Kayiri namukundaga cyane Kayiri nkamwitaho nyine dufitanye amateka menshi ibyo twagiye tunyuramo kuri nyine iyo ntangiye kubitekereza sometime nyine sa nk'uteye agakontorore nyine utuntu tukanjabuka gake gake yari wa muntu urumva byari byizeho n'aho akazi kananira kubera akaza tukanywa amayoga tugasinda iminsi 3 najya mu kazi nyine byari bitangiye kuba ibindi birenze pe yari yampinduye totaho ese uzi ikintu nzi mu rukundo ni uko iyo umuntu agitekereza ku muntu bigeze aho ngaho kugeza aho utuma ukambara imyenda isa gutyo uwo muntu ukimukunda no nukuri ntamukerura cyamukunda uri kundeba ukabonamo ko nkikunda Kayiri reba ibiryo ku ishati reba ishati nari actually nari natuguye kwambara ishati y'umweru nanayiteye ariko ngiye kwambara nyine ndabyibagirwa mu tafatingi nese wasohoye ishati ebyiri muri garderobe hari nyinshi aho ngaho ndi gutoranya iyo ndi bwambare ubwo ndatira iyo natiye ahubwo ntabwo ariyo nambaye nga basi yikuramo nzanye gutera ipasi no ya byanyereza rero no I'm serious ntabwo wajya akazi gutyo uri mu rugo rurimo abakobwa babiri serious nese kubera iki ubyitayeho cyane maka ndi inshuti yawe
waramfashije ibyo rero iki nicyo cyonyine nashobora kugukorera. uzi utu dukayi uri kumpa kuntera ishati kugira gute uruzi wakabaye uri kubikora nk'umugore wanjye nyine uri mu dukundana ukameza ko nyine nabifiringa byisumbuyeho kandi byaba ari byiza kuri twese. Kandi bya bintu nabigaruye ubutaha nzakogosha n'ubwanwa serious promise gushaka imyenda y'ibasi. No okay nari ndaguma nambaye gutya nta kibazo. Hey genda ukuremo iyo shati nyitera ibasi. Oh no. None se ubu turabigenza gute ako noneho bose yabaye iki igitangaza ariko hari menya yarayanyweye itabi da ntabwo yari itabi gusa cyangwa rwa rugoye nirwo rwabimushyizemo muri abagore ni babi ntukizere abagore niba bavuga ngo wizere abagore cyane burya muri babi turi babi umugore agenda akagushyiramo ibintu mu mutwe akabyinjizamo akabigumisha ubundi binakuvemo urabona ye cyamubwiye tisheri ngewe ntabwo tuzabana nutirukana bari abakobwa no bari mugore nyine ubwo ndavuze uriya muhungu n'uriya mukobwa urumva niba tumaze iminsi tumukasa natwe rero dukasa uriya mugore kumukasa no kugira ubu nyine kumubwira ngo nagende abaje gukora iki mu rugo rw'abandi uriya cyavuze turi n'inguma mu rugo bazajya banshyiramo amagambo menshi nyine wenda bantese nawe hari ikintu umaze kubona nta muntu ukurimo gute se umuntu niba yarakubwiye ngo tugire ukanga ko mugira uri ikigoryi none ibaze tuba twaragize akanyirwa nawe ngiye kuba bimbabaje kurusha ikindi kintu cyose cyaba cyarambaye kuri iyi si iyo mujyana ntabwo kukwirukana uri ikigoryi uri igicucu nta n'ubwenge ugira niba kuba akugize umugore wa kabiri angira umugore wa kabiri wowe ahantu bose yagize umukozi umugore wa kabiri hamwe se abiri umva kereka sibyo kitse atari gakire nabonye gakire n'indyarya imwe mbi ahubwo dushaka ukuntu tuva muri uyu muhanda uva mu buti bakwiruka se nta wanyugira wacu se ko ari iyo ngiyo yo biva mani ngewe numva nta n'iki kibampaye nyira nawe ugira iwanyu iyi rero uko mbona uku ndaka agahera kamwe yewe sigira yombi none se wahamagaye Karine uramuhamagara mubaza iki nyine tumubaze nimba yadufasha ega reka ngwize ibibazo dufite byose byakirwa na Karine we use Karine ikibazo dufitanye nawe kandi Karine nyir'inzu rero nubura gake kwikweshwa nuko Karine adahari kandi nabaye hari se yanadukoraho ubwo se Karine urumva afite amakuru yuko gake yamushakiyeho undi mugore ariko reka nkubaze Karine ajya kugenda aratubwira tuzamubera ijisho none dore amaso aragiye urumva hasigaye impumi urumva ngo gake ari gukora ibyo ashaka ari gukora ibyo ashaka ari izo ashaka ari nasoro washaka aratekerwa nande ubu ibyo ntabwo nasara afite umugore kuri ikigo jya nano gutekereza hamagara Karine ko ugahamagarwa n'iminsi Raja. Anga amazi yo kunywa. Domi. Noneho akira akabombo. Domina. Akira akabombo, agira akabombo. Noneho akira. Mbamubwire Domi. Akira karonji. Domina. Reka ibyo kwisarisha ko ndabizi neza kuri muzima wowe. Wumvise? Takwigira inzanga ndabizi ko uri muzima. Wowe ibintu baje wakorera hano ku muryango tukabona hakubonye. Toka shitani. Shitani ndi kubwira. Ubwo we toka shitani mu izina rya Yesu. Hasoni. Wowe ibintu bakorera hano jo ukeka ko ntakubonye. Ubu waraje wigira umusazi nyine uri muzima. Nta muntu w'umusazi wategeka kuroga. Hasoni. Ariko Doni ubu neza ubugome bwawe warabuvuka ugiye kupfana. Umva. Zikubwira nde ngumva. Kurugutura ibi bikoko bya by'ibitwi. Unyumve neza ibintu ngiye kukubwira. Kubita. Hamagara se. Hamagara iminsi hamagara iminsi we uzundi uri mu biki. Karine rero ntabwo iri bukunde. Ariko hari nomero bampaye igihe njya kumureba. Ariko sinzi kuko nanditseho da. Shareba nimba ari dative nimba ari kari kibisi. Wazinyandikiye hose. Ngari nje ariko nyine ngende kugira inama.
nibidakunda turapfa turapfira muri uyu muhanda da nta motari nta n'uwakugirira impuhwe kurebe n'igesho ndayibonye da hamagara sha winuka da banuka se birakungura iki yego reba vuga nyine mubwire ni wa muhungu se ko kiri kurya iminwa ubwo bupfuga ngo bite by'abakuru ni meza ndishaka Karine birakunaniye mwiriwe amakuru ni wa muhungu waje aho iwanyu ushaka Karine umwe muri make upima ibiro nk'iby'inkoko wikivugishwe ibyo ntabwo babikubajije vuga uti Karine arahari kugira amenye yego nuko none ko nashakaga Karine se ntabwo mwamuma tukavugana inomero ye sinzi uko nanditseho siko ko agize umwanya koko yaje ryari rero yaraje ko nawe uri mu rugo nawe yabaye bitangaza ye bigenze bite se Karine ngo yaje joda yaje ajya hehe ngo yarayatashye ava yaza mu Rwanda nyine ngo azi iwacu ngo yatashye da turapfuye none Karine uko aba yagiye hehe kandi mu by'ukuri nta wundi muntu waturengera usibye Karine musa rero rwose twiyakire mbavuga ko tujye kubigenza rero hati nimero yanze gucamo oya ntabwo nzi ukuntu nanditseho da ntabwo uzi ukuntu nimero y'amabuja yanditse ariko uriya mukobwa nayibukaga nazize mu mutwe koko 075 amagara shahamagara reka bungu dore ngiye nanjye no kugira imbeho nikumburiye n'ibiryo kwana nimaze no guteka n'umuce wa mukobwa uvuga ibintu ntumfata Yesu we nagiriwe pe nongura ngumarangiye dore gakira nanyirukanye nanishonje bagiye umuntu mukuru andi birya mahuzo ubwo birabyo biraribwa ntandakuzi ko nari maze guteka n'inyama none neba nanjye nani kuri ubusa uri kigo gise urinjije se urarira umuhanda se baragufasha iki mama we tugenda kigo giwe tutereka byaho tugende none tugiye aho dushaka hayimana twerekeza turajyaho cyangwa tugiye kubana we ushaka kunjyana ngo tubane ahaguma aho ngaho uyangandindira ariko ibi ni ibiki we Karine we kurugutura ntega amatwi terekeye wagendeyeho ibi ni ibiki ibi ngibi nibyo bigushoboye ibi igihe wabigendaniye ntabwo urasara bukomeye ntabwo urasara wowe indusara soni ahubwo wowe utabigenda niwe wabaye umusazi mba nkubwire ndabizi ko ibi ngibi ari byo ndimo kwigira nandi kutabizi ndagira ngo nkubwire ngo utume no kuri mwene wanyu ugende ubwire Karine ngo nzamwica kandi nawe nukomeza kwivanga mu buzima bwanjye nzakwica ngutesha abana bawe domereka nkubwire ikintu kimwe utazi biro nabitangiye munsi muvuga ngo ndi umusazi ibi ngibi rero utunzi b'amahangaha nibwo mugeje ahangaha nzapfa kubera ko Imana yabyemeye ahubwo wowe bane barabashaka hiki nkubaze nakubwiye ngo fungura umunwa wawe Mana ya fungura umunwa wawe ariko mana abana warababyaye ngwiki aba bana urabagira imbere aba bana rero naje kuba umucunguzi wabo uri Yesu amabanga yose ngiye kuyakira hanze sibavuga buhoro ngiye kubivuga cyane ahubwo babimenye birasa we iki se uburozi bwe nukuva kera jewe igisazi domira dore mbega umugore w'umugome reka nkubwire dome nturabe Imana mwatesha agaciro kuva kera ihenere Imana mwatesha agaciro kuva kera iraje ikwereka imbaraga zayo kandi reka nkubwire ibyo byose uri kwigira washiduka binakubayeho ndetse je ntago abadayimoni bajya bamfata tongera Izina rya Yesu toka shitani Izina rya Yesu toka shitani shitani ni toka shitani toka shitani wa mugomewe wa murozi navuga guceceka toka kikatagira umuntu mva ko nisarisha Mana ya gute umuntu ashobora kugira nyase tukivanga mu bibazo byanjye ntago wowe wakwiye kuba masenge tukivanga mu bibazo byanjye basobyaye wowe bega umugore we mba nkubwire Doroka
umva nkubwire sinzi niba uzi ko iyi mitungo yose ari iy'umugabo wanjye iki kinyendaro ngo nibirasa umugabo wanjye atigeze anabyara kiri aho ngaho giparitse mu mitungo y'umugabo wanjye ngo bayicyandikishijeho ntabwo bazayirya nawe niba uje ngo baguheho ntayo bazaguha nzanyurwa ari uko mbishe mwese ibintu bigasubira mu maboko yanjye n'abana banjye banda wica nawe urimo nukomeza kwivanga mu buzima bwanjye wowe n'urushishi ntiwarwica umva nkubwire twebwe turiho kuko imana yavuze tuzarapfa kubera ko imana yavuze wumvise neza ahubwo wowe urya uri menge kubera ko ukoje hagati mu ntozi ntabwo imana atajya bibangikanywa domi wumvise dore ye dore ibirenge rwose wa mana we Shavura imanera kosi wanyuze mu buzima bubabaje imanera kosi